Say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It's what the Lord. Mwana w'Imana, Imana igira neza, Imana ikomeye cyane, tugushimiye neza yawe, tugushimiye ko wanye natwe mu gitondo, twaba tugiye kongera ko tubonye neza yawe, turagushimiye cyane n'ikibi cyawe, tweretse nyakubahwa Imana ko tugiye kujya ku rusengero, ubane natwe wigaragaze mu ruhande rwacu, urinde umukwe n'umugeni, kandi nyakubahwa Imana bakora ukuboko kwawe. Urakoze Kristo kuri Imana nziza neza wacu. Amen. Twese uri mu ijuru, izina ryawe ryera niryubahwe, kandi ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Tugushimiye ko duhaye umunsi wo kuwa gatandatu ngo ubane natwe, duhe ibihe byiza muri buno bukwe, kandi ufashe abageni, ufashe usezeranya, ababaherekeje bose, Imana ibafashe. Twebwe twese tukugiraho umugisha kuri Imana ngo gusenga. Tugushimiye kubyumvise mu izina ryiza rya Yesu Kristo. Amen. Erano yose uko Imana iratanga, yakomejwe n'amaraso umwami wacu, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Sinizavaho, ijuru uwizera azabona ayo masezerano. Ubura amaso yawe bari inyenyeri, wizere amasezerano ye. Isi ntizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Sinizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Nyemerere rero dufatanirize hamwe ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'indirimbo Salomo. Turasoma mu bice bibiri, indirimbo ya Salomo ibice bibiri. Tugiye guhera ku murongo wa 4, turaza gusimbuka tugiye no ku murongo wa 8. N'ibendera rye ryari hejuru yanjye, ari ryo rukundo. Amen. Ku murongo wa 8 haranditse ngo, ijwi ry'umukunzi wanjye doraraje asimbuka mu mpinga z'imisozi miremire, asimbagurika ku misozi. Umukunzi wanjye ameze nk'isirabo cyangwa umucanzogera w'impara, dorahagaze inyuma y'inkike yacu, arebera mu madirishya, agaragarira hagati y'imbariro. Umukunzi wanjye atangira kuvuga, arambwira ati, haguruka mukunzi wanjye mwiza, ngwino tujyane, dore itumba rirashize, imvura imaze gucika, uburabyo butangiye kurabya. Munyemerere dusomere rimwe nanone irindi jambo riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice
5 umurongo wa 22 niho duhera. Mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero. Noneho rero uyu mwanditsi yaravuze ngo twumvise n'ijwi ry'inyoni zitangiye kuririmba, n'ijwi ry'intungura ritangiye kumvikana. Bishaka kuvuga ngo itumba rirashize. Itumba rya bya bibazo byo kuba wenyine muri bwa buseribateri wigunze ryaba rirangiye. Haleluya. Ive ndagushakamo umunezero, uwishakemo kuko ni umunsi wawe wo kunezera, kuko itumba rireyutse. Yesu ashimwe. Hanyuma hepfo aravuga ngo dore ngo n'inzabibu zacu zitangiye kurabya. Aya magambo ni magari rwose, munyemerere sindi buyasobanure cyane, ariko agira ubusobanuro bukomeye cyane uyu munsi tutagomba kuvuga. Wumvise ko ari nk'ingunzu zitambutse hariya hirya, nta muntu n'umwe wakwirirwa kangarana yavuga ati ni ingunzu nyine, batubwiye yuko hari ingunzu 5 zinyuze hariya. Ariko intare yivugiye hariya. Nganira n'ababageni, Ive yarambwiye ngo ahakomoka ngo ni mu burasirazuba, ngo muri Gatsibo. Nigeze nkorerayo umurimo, nzi neza ko hari ibice biri aho ngaho muri ako karere birimo parike. Mu bihe bya kera, n'ubu ngubu nzi ko intare zaragarutse muri parike barazigaruye, ariko mu bihe bya kera zarimo nyinshi. Intare yashoboraga kwivugira hano, n'abantu bari hirya ku gisozi mu birometero 10 bakayumva bakakangarana bakavuga bati intare yasohotse yavumbutse. Intare inyuze hano tukumva ngo irahari, mwese abayicaye mu byubahiro, ngira ngo nanjera hariya atimakaje kuriya mu gatimba, ngira ngo nawe ntabwo yaba akibuka, yavuga ati ubu n'ugukizwa n'amaguru, kuko ari intare yumvise. Twese hano ntawaba akireba ibyubahiro yicaye, yahita ashaka aho ahungira. Ariko ingunzu zo niyo bakubwira ngo hari ingunzu 100 zitambutse hano, ntabwo byagutera ubwoba. Mwumva aya magambo neza icyo nshaka kuvuga. Turi kuvuga ku by'urugo mugiye kubaka. Ingo nyinshi cyane none ziri gusenyuka, ntabwo zijya zisenywa n'ibintu bikomeye bya bindi nagereranya no gutontoma y'amatafari. Ingunzu ubundi zikunze kuba mu myobo, zishobora gucukura zagera munsi ya fondasiyo, abari mu nzu bagakomeza bakishima bakavuga ngo turi mu nzu ikomeye, ariko batazi ko ingunzu zacukuye imyobo munsi ya fondasiyo. Abantu bakaba baguma muri iyo nzu ariko irimo amakuba, kubera yuko umunsi n'umunsi bashobora kujya kubona bakabona inzu ibaguye hejuru, kuko ingunzu zacukuye buhoro buhoro ntibabimenye. Hari ingo nyinshi tujya tubona zibaho, umuntu akarureba akabona mu rugo rwiza, ukabona umugabo n'umugore baguwe neza, barasohoka, bari mu mazu meza, baragenda mu mamodoka meza, baba baserutse gutya mu birori ukavuga uti mbega couple nziza. Ejo wajya kubona ukumva ngo kwa kana kabyacitse ngo bari mu nkiko bari kuburana gatanu. Byagenze nta ntare zigeze zinyeganyeza urwo rugo, ni ukuvuga ngo nta kibazo kiremereye kigeze kimenyekana, ariko hari utubazo dutoya nagereranya na za ngunzu zimwe zigenda zigaca mu myobo zigasesa, kugeza ubwo inzu izagwa abantu batarigeze baramuka. Bene data Angela na Ive, ndagira ngo mbabwire ngo mu rugo rushya mugiye gutangira, muzihatire cyane guhiga ingunzu zimwe zishobora konona uruzabibu, zimwe zishobora gutuma urugo cyangwa inzu ibagwa hejuru. Ingo nyinshi cyane none ziri gusenywa n'ingunzu, ntabwo ziri gusenywa n'intare cyangwa n'imbogo. Ndashaka kuvuga ngo ntabwo ari ibintu binini cyane bisenya urugo, twakundi dutoya, cyangwa se asigaye aho ugendana na wa mukobwa runaka bakabihimba bakabizana. Iyo ni ingunzu. Uzajye muzifata bwangu, amagambo ava hanze, amagambo ateranya. Hari n'igihe haturuka aho utatekerezaga, akaba yaturuka mu bavandimwe, akaba yaturuka mu miryango, akaba yaturuka hehe no muri babandi bita inshuti zabo. Ayo magambo ni ingunzu mbi
uzabyirinde. Gutakariza mugenzi wawe icyizere, ukamuburira icyizere, ugahora umugirira urwikekwe ariko njyewe singushira amakenga n'ibindi, ibyo bintu byose nabyo bigereranywa n'inguzi. Fone turazikunda ni nziza, ariko zisigaye zisenya n'imiryango. Abandi bakagenda bakazihugiramo bakazitindamo, ukavuga uti ariko se ndi gushaka ibintu by'ubumenyi, ndi gushaka ibintu bingirira akamaro, ariko nyamara kuko nyigereranije n'ingunzu nayo ishobora kuba ingunzu ishobora gusenya, ugasanga telefone cya gikoresho cyiza kivuyemo gusenya. Imana nidufashe. Kudategera mugenzi wawe amatwi, utagira igihe cyo kumva mugenzi wawe, nabyo ubwabyo bihinduka indi ngunzu yazatuma urugo rubagwa hejuru. Amagambo ashari abantu bashobora kubwira, kutubahana no kutabwizanya ukuri, ibyo byose n'ibindi narondo tutakwirwa turondora hano, ni utuntu dutoya umuntu ashobora kubona yakwibaza akavuga ati ariko se ruriya rugo kugira udakomera, ruriya rugo rusenywe n'iki? Rusenywe n'utuntu dutoya abantu bagiye birengagiza. Ushobore gutsinda izo ngunzu kuko zijya zonona uruzabibu, zigatuma uruzabibu twari duteze nko kuzavanamo umusaruro rudashobora kubona umusaruro ukwiriye. Imana nibafashe. Bagore mugandukira abagabo banyu ngo nkuko mugandukira Kristo. Hanyuma arongera abwira abagabo ngo bagabo namwe mukunde abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Ibihe byinshi cyane nagiye numva abantu bamwe bashaka gusobanurira ijambo, ariko ngatekereza ko ubusobanuro barihaye atari bwo. Bamwe bakavuga ngo mugore ngandukira ngo ukunde, ati nanjye nkunda nkugandukire. Yadukunze twebwe tukiri nabana, turi abanyabyaha. None kuganduka k'umugore yabwiwe ngo tugandukire umugabo. Gukunda umugabo k'umugore, uburyo umugabo agomba gukunda umugore we, biravuga ngo kunda umugore wawe nk'uko Kristo yakunze itorero. Kristo yagitegereza ko tubanza tukaba abantu bazima batunganye, abantu bamwumvira, abantu badacumura, abantu badakora ibyaha, ngo nibwo azaza kutwitangira. Nta n'umwe wari kuzakira. Yadukunze tukiri babi, bishaka kuvuga ngo umugore ashobora no kuba yananiwe no kuganduka, ariko mugabo utegekeye gukomeza kumukunda. Ive wabo nanjye nzajya nkugandukira. Reka nkubwire, njyewe iyo nigisha abantu nkababwira kuri iri jambo ryo kuganduka, njya mvuga ngo uku kuganduka cyangwa icyo navuga soumission, iki nicyo kibuga cyonyine Imana yaremeye umugore ageramo, agaturamo, agatengamara, akagubwa neza, umutima ukishima. Umugore wese wasohotse muri icyo kibuga cyo kuganduka, nubwo yagira iterambere rimeze, nubwo uyu mugabo arashaka kudusubiza hasi, ntabwo ari cyo gikwiriye, ahubwo ndashaka kuvuga ngo iby'Imana yahisemo nibyo byiza cyane. Angela, ugiye kubaka urugo, ariko ikizagutera umunezero w'urugo ni uko uzahagarara muri iki jambo ry'Imana ryavuze, uzamugandukire. Numugandukira uzarushaho kugwiza umunezero, ahubwo kumugandukira bizamubera izindi mbaraga nyinshi cyane zimushoboza gukomeza guhagarara mu nshingano ze. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo, n'ibirungo uzaba uri gushyira mu rukundo rwe kugira ngo rukomeze rukure. Ubwo rero nakubwira iki nawe, kandi uzaza gusanga yuko nibyo bizakurushaho kukunezeza no kukubera byiza. Ive inkingi ya mbere ni urukundo, iya kabiri niyo yo kuganduka, inkingi ya gatatu ariyo navuga ngo ni inkingi ikomeye, ni ukwemerera Imana ikayobora urugo rwayo, kwemerera presence y'Imana mu rugo rwayo. Ngiyi inkingi ikomeye izashoboza umugore kuganduka, igashoboza n'umugabo gukunda nk'uko bikwiye. Imana mwayibukanye mu rugo rwanyu, mukumva muzaruyoboza ibitekerezo n'ibindi byinshi cyane,
ndagira ngo mbabwire ngo nubwo mwakwigishwa n'abahanga bangana iki ntabwo muzabishobora, kuko tujya tubona n'abahanga zibananye, tujya tubona n'abatuze n'abize byinshi zibananye, ariko ikijya gishoboza umuntu guhagarara neza ni ukubana n'Imana ikabimuhera imbaraga ikabimushoboza. Tugende twerekeza cyane kuri uyu mwanya wo kugira ngo tubahe inshingano mugiye kurahirira imbere y'aba bantu. Namwe abaje nyuma turabakiriye kandi mwifatanye natwe kugira ngo dusabire umugisha ababene da. Niyo mpamvu nshaka ko icyambere duheraho banza umupfukuru murebe umenye ko ari we bakuzaniye, hanyuma unamwitegereze. Numara kumwitegereza ibyo nza kukurahiza uze kubirahirira ariko umureba neza uvuga ngo nyanjira niwe nakunze. Mwabambira amashyi. Urabona ko ari we? Murakoze. Nyuma ya ziriya mpuguro nkeya nari maze gutanga zije kandi ziyongera ku kiganiro kirekire twagiranye namwe, ndagira ngo uyu mwanya nk'uko mwabitekerejeho mukaba mwamaramaje uyu munsi kuza gusaba umugisha w'Imana mu itorero ryayo kugira ngo mujye kubaka urugo rushingiye ku mugisha w'Imana, rurimo umugisha w'Imana. Ndagira ngo nyuma y'uko mwabitekerejeho ngire ibyo nababaza, hanyuma mubyemerere imbere y'aba bantu bari hano. Hari abangaba mureba ariko muhite mukurura cyane mu mitekerereze yanyu yuko hari n'Imana Data ikurikiye amasezerano na Kristo umwana w'Imana n'Umwuka Wera ndetse n'ingabo nyinshi z'abamarayika zizaba umuhamya w'amasezerano mugiye gusezerana uyu munsi mu itorero ry'Imana. Imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo, ndakubaza wowe dushimiye Umuremyi Jean-Yves ko wemeye kujyana na Angela ngo akubere umugore mushyingiranywe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije ijambo ry'Imana, uzamukunda muri byose, yaba ari muzima cyangwa arwaye, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Ntuzigera wifuza abandi bagore kandi uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu. Niba ubyemera ubyikirize, hanyuma ubihamye unarambuye ikiganza cyawe. Twemerere rero ugire n'amagambo ubikurikiza y'indahiro ugiye kurahirira imbere y'aba bantu n'imbere y'Imana n'abamarayika babo. Yewe Jean-Yves Dushimiye Umuremyi sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana Mukandayishimiye Angela ngo ambere umugore dushyingiranwe mu itorero, nzabana nawe nkurikije ijambo ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye,
mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero, sinzigera nifuza abandi bagore, kandi nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu. Ndahamya ko Kristo nizeye azabimbashisha. mbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo, ndakubaza wowe Mushimiyimana Angela ko wemera kujyana na Dushimiyumuremyi Jean-Yves ngo akubere umugabo, mushyingiranwe n'itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije ijambo ry'Imana, uzamugandukira muri byose, yaba ari muzima cyangwa arwaye, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Ntuzigera wifuza abandi bagabo, kandi uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu. Niba ubyemera nawe ubiduhamirize urambuye ikiganza, hanyuma uze kubikurikizaho n'ayo masezerano. Ndabyemeye. Njyewe Mukandayishimiye Angela nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uwo Dushimiyumuremyi Jean-Yves ngo ambere umugabo, dushyingiranwe mu itorero, nzabana nawe nkurikije ijambo ry'Imana, nzamugandukira muri byose, yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Sinzigera nifuza abandi bagabo, kandi nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu. Ndahamya ko Kristo nizeye azabimbashisha. Ndagira rero ngo uyu mwanya n'ubundi mbasabe kugira ngo iryo mumaze kuvuga kwatura mubihanishe kwambikana impeta nk'ikimenyetso gihamya amasezerano mugize. Ndagira ngo abafite impeta bazibashyikirize, gihamya neza yuko umuntu yeguriye mugenzi we uburenganzira, ubutware mu byo afite. Ni ukuvuga ngo uhawe ubutware no mu byanjye, uhawe uburenganzira mu byanjye. Ikindi cya kabiri, ikimenyetso cy'impeta tukibonamo nuko impeta dukoresha mu rwego rw'ubukwe ntabwo ushobora kureba ngo umenye itangiriro ryayo n'iherezo ryayo. Bishaka kuvuga ngo urukundo rw'abashakanye ntabwo rugomba kugera aho rurangiriye. Niyo mpamvu rero tubasabye kugira ngo mwambikane impeta. Tusabe Jean-Yves aba ari we ubanza kuyambika Angela. Kuba byiza cyane. Bihanishije ku kwambika impeta n'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu, mpamya ko ntazatandukana nawe iteka ryose. Bikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana w'Umwuka Wera. Amen. Bihamishije ku kwambika impeta n'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu, mpamya ko ntazatandukana nawe iteka ryose. Rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Arakoze. Ibyo bamaze guhamya babihamirije imbere yacu, ariko nawe bikunze kubivuga yuko banabihamirije imbere y'Imana n'Umwana wayo n'Umwuka Wera ndetse n'abamarayika bayo. Natwe twese abari hano munyemerere kuko inshingano barahiriye ntabwo ubwabo bazishobora. Muhaguruke mwese
tubasabe bavuga. Mana ishobora byose, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. Turagushimiye kuko ari wowe waremye umugabo n'umugore, uravuga ngo mugende mubane, kandi mu gihe gikwiriye wanateguye yuko Yves na Angela nabo uzabahuza bakubaka urugo. Turagushimira urukundo washyize mu mitima yabo, urukundo wakomeje gukuza ukarurinda kugeza umunsi babigaragarije imiryango, babigaragarije ubuyobozi, n'uyu munsi bakaba baje mu itorero ryawe bakeneye umugisha kugira ngo bajye kubaka urugo. Hari indahiro bagiriye imbere y'iri teraniro n'imbere yawe Mana, ni indahiro ikomeye ubwabo batashobora, ariko bashobojwe nawe byose byagenda neza. Tubanje kubasabira imbaraga zivuye mu ijuru kugira ngo zirindire imitima yabo mu rukundo rwawe, zirindire imitima yabo mu ijambo ryawe, bazahore babashishwa naryo guhagarara muri izi nshingano bemereye imbere yawe Mana. Turabasabira kugira ngo urukundo rwabo he kuzagira ikirwangiza, uzakomeze wowe ubwawe kururinda, kandi buri munsi uzajya ubaha imbaraga kugira ngo bagume mu buntu bwawe no mu rukundo rwawe ibihe byose. Mana, turasabira urugo bagiye gutangira ngo ruzaba urugo rw'umugisha, ruzaba urugo rurimo amahoro, ruzaba urugo rurimo ihumure, ruzaba urugo rurimo urugwiro. Turasabira imbuto zo mu nda zabo kugira ngo Mwami Yesu Kristo zihabwe umugisha nawe, bazabona ababakomokaho bazakomeza kwamamaza ishimwe ryawe n'icyubahiro cyawe. Turabasabiye Yesu Kristo kugira ngo n'ibigega byabo uzabiramburire ukuboko, kugira ngo aho berekeje amaso hose bajye bahabonera umugisha, ineza yawe n'ubuntu bwawe no kugirirwa neza nawe bizabomeho ibihe byose. Turabasengeye kugira ngo uzabahe gukomeza kubana akaramata kugeza ubwo bazatandukanywa n'urupfu nk'uko babirahiriye hano. Kandi Mwami Yesu, niba utinze kugaruka, n'igihe wazagarukira Mwami Yesu Kristo bagihumeka, bazafatanye kugusanganira kuko bazaba bararinze ubwera bwawe. Urakoze cyane kuri bahaye, urakoze cyane kuzabaha umugisha aho bazaba batuye, mu muryango bazaba barimo. Mwami Yesu Kristo, ineza yawe ikazakomeza kwigaragaza ibihe byose kuri bo. Shima Mana ko ubikoze, shima Mana ko uzabaha n'ibirenze ibi tubasabiye, mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen. Ndagira ngo muhaguruke. Reka dusabe Angela nawe. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira yuko abasezeranye ku bana babana akaramata, ndagira ngo namwe mbamenyeshe yuko uyu munsi dushingiye ku ijambo ry'Imana musezeranye ku bana akaramata. Murahiriye imbere y'itorero ry'Imana yuko muzatandukanywa n'urupfu. Iri jambo ry'Imana rizababere inkomezi, rizababere umucyo uzabamurikira kugira ngo muzahagarare neza muri izo nshingano, kandi he kuzagira utandukanya icy'Imana yateranije. Njyewe Pasiteri Nsengiyumva Laurien, ishingiye ku cyo ijambo ry'Imana rihamya yuko abasezeranye ku bana babana akaramata, ishingiye ku mategeko y'itorero rya ADEPR mu Rwanda, ampa ububasha bwo gusezeranya, ishingiye no ku bubasha bw'ijambo ry'Imana,
ntangaje ku mugaragaro yuko uhereye uyu munsi dushimiye Umuremyi Jean Yves abaye umugabo wa Angela, kandi ntangaje ku mugaragaro yuko Angela abaye umugore wa Jean Yves, nuko ikimana yateranije he kuzagira ugitandukanye. Uwiteka ababere umucyo, Uwiteka bamurikishirize umucyo mu maso he, Uwiteka abahe umugisha, abagwize abahe kororoka, kandi muzakomeze kubera umugisha aho muzaba muri hose. Bikorewe mu itorero ry'Imana i Remera kuri iyi tariki ya 25 Nzeri umwaka w'2024. Murakoze. Yaje ni icyemezo gihamya neza yuko uyu munsi wa none mukoreye ubukwe ku mugaragaro imbere y'itorero ry'Imana. Muzajya mukirebaho iki cyemezo, muzakereka n'abazabakomokaho nk'ubuhamya bukomeye yuko ubukwe bwanyu bwabereye mu mucyo mu nzu y'Imana. Mwakire. Yesu nabaha umugisha. Munyemerere mwese rero mubakomere amashyi. Reka tubasabe basubire mu mwanya wabo. Mbere yuko abageni bicara, ndagira ngo musabe mubafashe bamanuke, hanyuma dutange ituro ryo gushyigikira urugo rwabo. Ntabwo ari ituro ryo mu itorero, inkunga y'amaboko y'urugo rwabo. Wasezeranyije Sara, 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 umwana w'umwana, umwana w'umwami Mana we, warabikoze n'urubi, warabikoze, warabikoze, warabikoze. Ntabwo gihera, kirasohora, uri Mana itabesha. Turagushimiye Imana yacu, turagushimiye ko abanye natwe muri uyu mwanya kandi ko ari wowe wadufashije muri uyu muhango. Turagushimiye uru rugo rushya rugiye gutangira, turabasabiye kugira ngo ukomeze ubane nabo no mu zindi gahunda zose z'uyu munsi. Turasabira ibirori byose bakomeza kubamo kugira ngo icyubahiro cyose kibe cyawe, kandi abitabiriye kuza kubana nabo no kubashyigikira bahabwa umugisha n'Imana. Ubu bukwe ukomeze burindwe nawe, ukomeze bushyigikirwe nawe, umunezero uvuye mu ijuru ukomeze ubuganzemo, kandi ukomeze wiheshe icyubahiro mu itorero ryawe none ndetse n'ibihe bidashira. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen.
call me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I plan for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never lay you down, baby, this is my vow. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart, this is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. We utaona, we utaona. It's gonna happen, man. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one, and I'm gonna be faithful. Make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I plan for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never lay you down, baby, this is my vow. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart, this is my vow. This is forever, forever. I give you my heart, this is my vow. When you see the road, I'll be your umbrella. I give you my heart, this is my vow.